Mamadou Sy, ishoti, goal! Mamadou Sy Pierre! Ndani, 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 terekamo, terekamo, terekamo! Obiang akora amakosa, uyu mwana muri Gabon. Ih! Rwabiyeme Placide yavuyemo asimburwa na Obiang. Obiang ndetse no bita Regis barahuzagurika muri axe ya Kiyovu Sport. Mamadou Sy mpira akawumiminia langoni ndani kabisa, terekamo, terekamo neza cyane! Kiyovu 0, APR 2. Hello guys, ibyishimo ni byinshi mu ikipe ya APR, ibyishimo ni byinshi ku bakinnyi, ibyishimo ni byinshi ku bafana b'ikipe ya APR, ibyishimo ni byinshi kuri komite nyobozi y'ikipe ya APR. Muri iyi video rero tugiye kureba byinshi cyane ku mukino waranze, tubashe kuba twamenyana byinshi cyane ku mukino waranze ikipe ya APR n'ikipe ya Kiyovu Sport, ubashe kuba wamenya ati si ibyishimo bya APR, ibyishimo by'abafana byavuye he? Reka dutangire. Mbere na mbere mbanje kubasuhuza abakunzi ba Iwacu TV Show. Wowe wakanda subscribe nawe utarakanda subscribe, iki ni cyo gihe ngo wacu wakanda subscribe, kugira ngo iyi niyo channel ya mbere, niyo channel ugomba kuba wakurikira amakuru yizewe cyangwa amakuru ari gucicikanya, ibiri kuvuga ku mihanda, ibyabaye mu mikino, ibyabaye buri ahantu hose. Iyi niyo channel ya mbere ugomba kuzajya ubisangaho. Ngira ngo rero waba iyi kipe ya APR, ngira ngo mumaze mwumva iminsi yari imaze itari myiza, itari mu gihe cyiza, yari imaze iminsi idatsinda, idashimisha abafana bayo. Abafana bayo bamwe na bamwe bari bararakaye. Ngira ngo ku mukino waherukaga ikipe ya APR na Kiyovu byari byanganyije igitego 1-1. APR itsinda igitego mu buryo bugoranye mu minota ya nyuma y'inyongera. Ibyo rero byababaje abafana, biranababaza cyane. Rero APR yaje kugira amahirwe mu mukino wa Super Cup. Mu mikino iri gukinwa, APR igira amahirwe yongera utombora Kiyovu, birongera birahura. APR rero nta mikino yari ifite cyangwa ngo izane ibintu byinshi cyane, yahise yihorera, ibasha kuba yahita itsinda ikipe ya Kiyovu. Gusa APR rero ubu ngubu njye najya mubwire ngo APR yamaze iminsi itari gukina, ifite imikino mibi. Mu mikino igera mu mikino 4 yose imaze gukina, ntabwo ari gukina neza. Umukino yakinnyemo na Al Hilal ikayirya ibitego 2-0, umukino yakinnyemo na Kiyovu ikanganya ibitego 2-2, umukino yaje gukinamo na Bugesera bikanganya 2-2, Kiyovu bikanganya 1-1, AS Kigali bikajya uko. Ubwo rero APR ni ikipe itari mu bihe byiza. Ubwo rero niyo mpamvu yaje guhita yihemyura, ibasha kuba yatsinda ikipe ya Kiyovu. Igitego cya mbere rero cyatsinzwe n'uwo bita Cyese Kiganda ku ishoti ryiza cyane. Igitego cya kabiri rero cyaje gushyirwamo n'uwo bita Mamadou Sy. Mamadou Sy rwose, Mamadou Sy niwe mukinnyi wa mbere ngira ngo nkubwire ufite muri APR ufite abafana bari gukunda cyane, kuko Mamadou Sy urebye mu mikino amaze gukina yose, arinjira mu kibuga ntabwo apfa kubura igitego. Ubwo rero Mamadou Sy ni umwe mu bakinnyi bari gukina neza. Ikintu ngiye kiri kucanga kikanambabaza ni ukuntu batamuha iminota ihagije muri APR, ari kubona iminota itarenze 15, 20. Urumva rero rwose Mamadou Sy ni umuntu akwiye kuba yahabwa iminota muri APR, kuko ibintu ari gukora ni ibintu byiza cyane, kuko niwe mukinnyi ufite ibitego byiza kandi byinshi cyane muri APR, ari gutsinda kandi akina iminota mikeya cyane. Rero ubwo APR yaje guhita itsinda, iragomeza irataka, ishaka gushyiramo n'ibindi bitego, yego ntibyakunda, bikomeza kwanga. Ariko APR yagize umukino mwiza rwose kuno munsi, yabasha kuba yatsinda Kiyovu ibitego 2-0. Match niko yarinze irangira. Ubwo urumva APR rwose ni ikipe yanejeje abafana uyu munsi. Abafana aho bari bose barimo baraserebura kuvuga ati APR yakoze ibintu byiza cyane. Ngira ngo nawe niba umufana wa APR rwose, aho uri hose basha kuba wahaguruka userebure ikipe yawe yabashe kuba yatsinda. Njye rero mwari muri kumva kuri mikoro ya Reniyori, mbategura amakuru menshi agiye atandukanye. Tuzabane no mu zindi video zizakurikira. Ciao ciao, ndabakunda cyane, kandi subscribe nyamuneka.